kingi jemusi we ubwe muri rib yiyandikiye urwandiko asinya ko amafaranga uyu mugabo yamuhaye akajyana muri gahunda zo kuyamusubiza ariko agasaba orange metero ko agomba kubikora uyu munsi yahinduye imvugo King James aravuga ko bakoranye businesi gahomba bigomba kurangirira mu nkiko mw'abantu umwe umuntu ushaka ko ibintu birangira ku ashaka ko birangirira mu nkiko impamvu ashaka ko birangirira mu nkiko ni iyi ngiyi muyumve yamaze guhindura imvugo ibyo yanditse muri ribu yabeze kubihindura arashaka kugira ngo uyu mugabo bijye mu nkiko vujye ko bakoranye bizinesi kandi ntibigeze bakorana yamuhe ayo mafaranga atwara muri gahunda ze umugabo aragoragoza biranga aya masaha kingi James arashaka kugira ngo amukire mu w'uko ari umu bizinesi patena hanyuma basangire igihombo cy'urwo ruganda kingi jemus yanananiye gukoresha ubu ngubu ubu buriganya n'ubu buryarya turabyamagannye umugirasiporo ahabwa ubutabera ahabwa amafaranga ye tariki makumyabiri n'umunani nakoze twiti igira iti umuhanzi james ruhumuriza wamamaye nka king james biravugwa ko yacucuye asaga miliyoni mirongo itatu n'eshanu umudiyasipora utuye sweden aya yatanzwe mu mushinga wo gushinga uruganda rwa kawunga ruherereye erugende impamvu nakoze ibingibi ngashyiramo n'uburari bwo ntabwo nifuzaga kugira ngo ngaragaze ikibazo nk'umupapa arazi aziye buroga nagombaga kubikora gutya nkavuga ko bivugwa ko ariko nari mfite amakuru yose afatika kuri iyi ke se y'uyu mugabo mwe mutazi ataraje hanze I have everything. nk'abantu umwe rero ibi bintu birababaje kubona umuntu bashobora kumutwama n'imbuga kumutwama gufata umuntu bakamupfukiranya hakazamo n'imbaraga zikomeye z'umuntu nka minisita agafata ibana agakubita ku munwa w'umudiyasiporo nk'abantu umwe ibi bintu ni akasamutwe ibi bintu biratangaje iyi mesaje nyikora mugende murebe mugende muyicaye kinge murebe nk'abantu umwe iyi mesaje narayikoze yagize mesaje ijana n'eshatu imaze kugerarabyozi ibihumbi mirongo irindwi na bitanu ngiye iriho yakozwe biti n'abantu batari bake uyu munsi tutariki eshanu uyu mudiyasipora yahuye n'icyo nakwita ishanu uyu mugabo yahahumaniwe uyu mugabo yaribwe yararenganijwe reka dusubire inyuma kuri mesaje yanditswe n'uyu mugabo umugabo yagize ati nyakubahwa perezida wa repubulika paul kagame mbandikiye mbasaba kundenganura nkabona ubutabera nk'uko mudasiba kubikorera abana b'u rwanda muri bibiri na makumyabiri na rimwe nahaye amafaranga umuhanzi ruhumuriza james uzwi ku izina rya king james king james ngo dukorane bizinesi yari yatangiye yo gukora no gutunganya ubufu bwa kawunga ibyo twumvikanye ntiyabyumva ntiyabyubahirije akadomo n'amafaranga ntayo yansubije akadomo kandi nayamuhaye nyagurije banki yo mu gihugu cya suwede aho ntuye oh my god kuva icyo gihe kugeza ubu ndimo ndishyura ideni rya banki inkota mu mutima niyongereyeho ninyungu no mu gusiragira muri ribu ntanga n'amafaranga y’indege agakwego nyakubahwa na y'abavoka ariko ikibazo ntikirangire kuko yagiye ananiza ubutabera n'ubwo adahakana umwenda amfitiye ariko akinangira kunyishyura ndabinginze mu ndenganure tenkiyu sa ashyiraho ifoto ya saruhane aha ngaha rero mw'abantu icyo nshaka kuvuga ni kimwe mu gitege amatwi mu byumve uyu mugabo yarariganijwe ariko nk'ufite ikintu kiba kurusha ibindi nyuma yo kureba ibi byose reka turebe nyuma y'uyu mugabo mu bintu byose byakozwe muri twiti zose zakozwe muri rititi nakubiswe n'inkuba mbonye ritwiti ya minisitiri w'urubyiruko bwana utuma twishima umugabo yafashe ikibazo agishyiramo amarangamutima aragenda aragiterura kigira icye urubanza arucira kuri twita ibi bintu birababaje bwana minisita yagize ati rubyiruko bureze ntabayo bureze ntabarangaze bureze abaye munyakinyuma abaye n'umuntu urangaza ibi bintu ndakubwiza ukuri ibi bintu minisita yakoze ibi bintu ntibikwiye ndabyamaganya ntabwo bikwiye na gato aha ngaha yatsikamiye umunyarwanda ibi bintu ntabwo bikwiye ntabwo bikwiye mureke mwumvi rubyiruko bureze ntabarangaze bureze ahindutse ikibi bureze ahindutse ikibi bureze ntabarangaze ni inshuti ikomeye ya kingi jemusiye aramaze murumva ukuntu umurumvukuntu minisita abwiye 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 abanyarwanda ngo bureze ntabarangaze ni inshuti ya kingi jemusiye yo kuriganwa yamuhaye miliyoni yamuhaye ibihumbi mirongo itatu by'amadolari ahangaha ntabwo ariko kuri minisita ntabwo ariko kuri ntabwo ariyo yamuhaye deja amafaranga uragabanyije kinga igihe musigaye umunsi mwahoraga ejo bundi ntabwo ariyo mafaranga si wo mubare kinga igihe musigaye arakubeshye wagendeye ku marangamutima kandi twese uratuyobora kerekomeje mu kwama zikumbwe n'igiko gwa abanyarwanda muzankizwa niki nagiye muri ambasadamu ngufite passport y'inyarwanda muzankizwa niki ku bungo none ho ku bungo mfite mu harya muvanga ndo muzairwa sha ubu mfite nationality y'urwa muzankizwa niki twakomeje mo nyumvire yamuhaye imigo 30 bya nta contrat bakora bakorana bakorana business barahomba urabeshye ministre makuru siyo ntabwo ari byo dufite n'ibimenyetso iyi twita iminsi tuhakoranya amarangamutima mbere navuganye na bureze bureze mwavuganye umusirijwejo honyine ikibazo kimaze imyaka ku bibiri na rimwe mwana minisitiri wavuganye na bureze umusirijwejo ni bwo mwavuganye n'uyu mugabo bureze nicaranye na kingi jemusi iri ni ibandi wavuganye n'igisambu yariye kingi jemusi yemera kwishyura niba yemera kwishyura gukemutwara mu nkiko ibyo ngibyo turaza kubireba umuntu wemera kwishyura guti atanga konditiyo yo kujya mu nkiko iki ni igisambu aha ariko bikanyura mu butabera mwamwumvije kuko inzira y'ubucuti yanze inzira y'ubucuti yanze aje mu butabera mwabantu mwe ibi bintu birababaje ibi bintu birababaje reka njye manze nk'umuntu wiboneye n'amaso yanjye ibiganiro by'abagabo bombi ibi bintu ntabwo ari ukuri fasita ovu woru bwana minisita kingi jemusi yarakubeshye kuba umuntu ari inshuti y'undi ntabwo birimo umurenganzira bwo kwambura amafaranga angana gutya umuntu yagiye kwaka muri banki ibi biteye ibiti bizi igihe kizagira ba nkanda amapumbu bazayakanda kuko ibingibi mvuga nababwiye ko gushyira ukuri hanze ari ikintu cya mbere kibi gishobora kugutwara n'ubuzima ariko ntabwo ngewe mutwe nzigera nemera kubona umuntu agenda bakamukubita ikibando ku munwa tugaceceka kuko nyuma yo kwandika iyi mesaje mbwana minisita nta wundi muntu ushobora kuza kugira ikindi kintu avuga uretse gutera guterabureze amabuye nk'uko bari kubikora nonaha uwafashe uruhande kandi umunyarwanda wo mu gihe siporo yaje kugana aje kugutabaza ntabwo wigeze umutabara amasaha ukoreshe amarangamutima ufata uruhande umucurikiyeho ikibuga reka nshimire reka nshimire umubyeyi umubyeyi hano akoze neza cyane uyu mubyeyi yumvise ikibazo ingabire ematiyo ushinzwe taransiparensi ati ibyo ntibyitwa umwenda kuko ntiwamugurije niba uko ubivuze ariko byagenze ndumva ari ubwambuzi kandi bukwiye gukurikiranwa n'amategeko nta munyarwanda wemerewe kurenganya undi yitwaye icyo ari cyo cyose ubusitani nemera ni ubunyangamugayo hareruya nimubwirire ngo amina ibingibi uko niko kuri bwana minisita wakoresheje amaranga mutima njyana nashuje minisita muri aya magambo urebe kuri tweete nakoze aho hejuru njyewe nkimara kubona ibintu bitewe n'umuntu n'amakuru mfite ndashaka muze kumbwira ninde muntu ufite uburenganzira twese perezida ni umubyeyi buri muntu wese yemerewe kumutabaza no kumutakambira akarenganurwa turi kumwe ntituri kumwe ahangaha njyana nagize nshya nti n'ubwo nzi ko ashobora kunzunguriza umutwe batitso ke ndamubajije nti nyakubahwa mbwana minisita mbanje kuba suhuzanya imugira impagarike n'ubugingo ntibyemeke ikinyarwanda kubarusha turi kumwe amafaranga watangaje siyo kuko ni ko kurya siyo bureze yishyuza wamanje kuyagabanya ikindi ntabwo ari mu madorari kuba utemeranya na bureze ko yagakwiye kugeza ikibazo cye kuri his excellence paul kagame ntabwo bimwaka uburenganzira bwe si we wa mbere utakiye nyakubahwa his excellence warangiza ngo areke kurangaza abantu ibi ni akasamutwe kandi ni ko kuri twese hano turaba turabona uruhande ubogamiyemo ni gute wowe ubwi ni gute ubwawe wemeza ko pasiteri bureze afitiwe amafaranga na King James warangiza ukakoresha ijambo nk'iryo ngo bureze areke kurangaza abantu ahindutse iki umuntu aratabaza ngo arenganurwe none bihindutse kurangaza abantu banyarwanda ibi turabyitiki ntabwo uyu mugabo ngewe murabizi ko najya nkunda kuvuga ngewe mvugishije ijambo ryanjye ku giti cyanjye uyu mugabo ibintu byamubayeho mw'abantu mwe ni mutwe ariko nk'uko mubizi ndifuza ko nyiri bwo itagomba kubyivugira mu kanwa ke uyu mugabo yageze n'aho ava muri ava iyo atuye asigaye umuryango we kugira ngo aze gusavinga amafaranga yari yatse banke araza asiragira mu mujyi wa kigali ajya mu musaka w'uruganda wari warafunze udakora kugira ngo arebe niba guhendahenda arongera afata miliyoni eshanu arangura ibigo aratangira akazi wenyine kingi jemusi uganda rero se yarigiriye muri amerika yaragiye gusire yinga ibi bintu biteye agahinda nashyira ngo bizabe tubive imizi ntitubive imizi murakubitwa n'inkuba impamvu bakubwira ngo kingi jemusi ntabwo ashaka ntabwo ari guhakana aya mafaranga ntabwo ayahakana ariko n'iyo igisambu arashaka kumuriganya agashaka kuyishyura mu buryo arayahakana mu buryo bumwe cyangwa ubundi impamvu mutwara ngo bijye kujya mu nkiko kingi jemusi itarigeze akorana n'uyu mugabo tuzabive imuzi ntabwo kingi jemusi igeze akorana n'uyu mugabo oya ibi bintu mubimenye na minisitiri ibintu urabizi ko batigeze bakorana wifata umuntu ngo uvuge ngo barakoranye no uyu musore yohereje amafaranga mwa bantu umwe yohereza amafaranga mu rwanda yohereza kingi jemusi risigye zirahari ntabwo batangiranye uruganda reka turijwe zikamuha uzi itange ntabwo bigeze batangirana uru ruganda no nk'umuntu w'inshuti yafashe amafaranga yohereza kingi jemusi kuko yagombaga uruganda rwari rwarahagaze kingi jemusi yafunguye uruganda bakora igihe gito uyu musore yohereza amafaranga ndashaka mu byumvikane agana na kingi jemusi ntabwo ndi gukora kuko uruganda hari ibikoresho bidahari hari imodoka hari n'ibindi urakumva ibindi ibi bintu ndifuza kongera ubwitaba kubyivugira ariko impamvu ntabwo nshaka kugira ngo tubivuge bihekere no ndashaka ngo izibe ibi bintu tuzatakamba iki ni ikibazo cya diyasipora muri rusange kuko ntabwo ari ikintu gihuse wiganje umudiyasipora wenyine bikorwa buri munsi sibyo ibi bintu ntekereza ko bizazura kaboze ariko birababaje kubona minisita ashobora kujya ku ruhande rw'umuroko umudiyasipora akamureba nk'iki ngiki kujundika turabyamaganye uri umuyobozi wacu twese ntabwo uri umuyobozi w'abantu barimo munsi ntabwo uri umuyobozi w'abasitari gusa oya abwo ariko bigomba kugenda minisita uri umuyobozi wacu twese ufite ijwi rikomeye ntabwo wari ntabwo wakarikoresheje uri gutomera umuntu hitaka ntabwo bikunda uyu mugabo bureze mwabantu muze gukurikira ibi ni ibintu bifitiye ibizibiti n'ibimenyetso turi kumwe kingi jemusi uyu mugore uyu mupapa amuhereza amafaranga muny neza uyu mupapa amuhereza amafaranga yayohereje kuri world limit amafaranga rinda ashyiramo desiti zirahari ko agomba kuyashyira muri urwo ruganda barangiza bakazakorana ariko uruganda rugakofoncisiyone ubu guca kuri byinshi noneho ikintu mugomba kumenya ntabwo ibintu bintu birajya mu nkiko bigomba kujya mu nkiko bikorana birajya mu nkiko tubyumvikanireza we havu tumi kirisi kiriya nkumve nimpamvu yitabaza ry'uyu mugabo ni niba abakeneye ubutabera uyu mugabo akimara kugera akimara kohereza amafaranga yose igezi wati kingi jemusi niritoboye mu mafaranga yoherejwe n'uyu mugabo kingi jemusi niritoboye yigeze ashyira kuri urwo ruganda amafaranga yarafashe ayashyira muri gahunda ze biravugwa ko nka kingi jemusi sitatimenti yitangiye ndaza kubigarukaho aya mafaranga kingi jemusi nta faranga na rimwe muri miliyoni mirongo itatu n'esheshatu nayo yigeze ashyira mu ruganda yayakoresheje gahunda ze umugabo arategereza abona nta kintu gikorwa yurira indege ajya mu rwanda mwunyu mve neza ibi bintu ndifuza ko ibi bintu ntituzakubiye muzi abantu babyumve maze minisita nafata mu mumbwirane minisita yagombaga kuvuga ko uyu mugabo ari kuyobya urubyiruko impamvu wabikoze kuriya washaka gutamika uyu mudiyasirwa ukamutamika urubyiruko rukamutera amabuye nk'uko ruri kubikora ikintu njye musabaga ntukumwera ari igisambu ibi bintu bigomba guhagarara uyu mupapa abonye byanze yuri indega asiga umuryango we muri Suwede aza kuyobora yohereje amafaranga ageze asanga uruganda rwameze nk'isaka kingi jemusi bimeze biti kingi jemusi akanje amanwa ooo nahuye n'ibibazo amafaranga ntayo amafaranga na nafashe ideni kuri banki wayakoresheje muri gahunda zawe ko ngomba kwishyura umwenda wa banki uri muzima kingi jemusi urumva burabura tutu tutu aha mpunyu mve neza james arangije aramubwira ati ikintu nakora muvandimwe nagize n'utuzazane amafaranga nyakoresha mu bindi ariko unyemereye uruganda narushyira ku isoko nkarugurisha n'ubu ntabwo ndi gukora nkarugurisha nkagusubiza amafaranga yawe mu nyumve ibi ngibi minisitiri ariko uva ngo barakoranye ntibigeze bakorana mwa bantu umwe ntabwo bigeze bakorana ntabwo bigeze bakorana kuko ayo mafaranga kwari kwarukurangura ibicuruzwa bityo ko bacuruza ibyo kurya ntabwo kinga igihemusiteli gufata umucanga wo mu Bugesera ngo aze awusye awuvanemo kawunga ayoherereza abanyarwanda oya yubatse uruganda ntabwo yari afite ibigori ibyo gusya ntabwo yari afite imodoka iderivaringa ibyo bigori ayo mafaranga yari ari gukora ibyo bintu uruganda rugafunkiyona mpunyu neza uyu mugabo akimara ku uko aravuga ati kingi jemusi oya ntabwo ariko bimeze ibi bintu ntabwo twabigenza uko reka dushaka mahirwe ya kabiri ariko hagati aho kingi jemusi akaba afite hiyasi yaguze yarasanzwe afite yaraguze hiyasi hiyasi murabibona izi tagisi nuko umugabo afata iya mbere aravuga ati rokingi jemusi ntabwo ibintu twabigenza uko ntibyakunda nibikibaza ari ibigori reka nshak utundi dufaranga newe gerageze ndebi umugabo aragenda araguzaguza abona miliyoni eshanu yamaze maze amezi atandatu kigali munyve neza aragenda u muri abakozi ruganda aavuuahrwaanda ta ii nta ing kiinikicum yavanyemo we yaragerageza ya, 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 ya ku bidapfa umugabo aravuga ati kingi jemusi kubera iki wakoze ibi bintu wazanye ayo mafaranga tugashyiramo tugakora tukageza tukareba kingi jemusi aravuga ati woweya icyo tugomba gukora ni ukugurisha uruganda bakakwishyura amafaranga yawe tunacyana wazima umugabo umugabo mwabantu umwe umugabo kingi jemusi abashoreye umugabo amushobeye ikintu umugabo yakoze niyo mpamvu tugomba kumubwira ukuntu tugomba kubaha amafaranga ikingi igihe musaraba avuga ati ikintu nakora urampa arangimenti ngiye guhereza ibihumbi magana ane buri kwezi umugabo aramubwira ati amafaranga yongera muri sweden ntashobora no kwishyura amafaranga ya banki nishyura buri kwezi nta n'uwo amafaranga y'umwenda wa banki uri kuyamba nta kibazo bya bitwaye ariko mu mafaranga yishyura banki wowe wishyura amafaranga ya banki azajye nta kibazo urukunyumva kingi jemusi ati magana atandatu ntayo nabona umugabo yari amwatse mubarire mu nyumvire ngo niba niba umugabo biramushobora arataha agaruka abona kingi jemusi asize hagati mu ryinyo arwo agarutse agarutse King James afata ayahe yasi arayigurisha muri miliyoni mirongo itatu n'esheshatu afatamo miliyoni zine azihereza uyu mugabo tubyumvikane neza amusigaranamo angahe miliyoni mirongo itatu n'imwe kingi jemusi aragenda agata agashyira mu ryinyo ataha amakwe ya ba medata aragenda amerika arayizunguruka ajya kuryiraho umugabo arapfa ati ntabwo ibintu byumvikana kingi jemusi ibi ni iki muzi ko jemusi yakoze umugabo yabonye byanze kingi jemusi yarashyize agati mu ryinyo umugabo afata iya mbere ajya muri ribu urukunyu mva kingi jemusi muri ribu yandika aricyati niteguye kwishyura umwenda w'uyu mugabo abantu muri ibi bintu murabizi niteguye kwishyura amafaranga ye uyu mugabo yampaye nkaya amafaranga ye kingi jemusi yiteguye kwishyura amafaranga y'uyu mugabo tubyumvikane ibi bintu kingi jemusi arabyandikira abikinyira muri ribu ko agomba kwishyura amafaranga y'umujyi ya mbere y'uko nziza gutanga ijambo rero uyu mugabo kondisiyo ko ari uko kingizwe gusa agomba kugurisha uruganda we avuga ngo rufite ekivara ya miliyoni mirongo itatu n'ebyiri ngo akarugurisha ngo akishyura uyu mugabo ariko kingi jemusi noneho nyuma aravuga ati ariko si ubundi kuri uru ruganda rufite agaciro k'amafaranga nkurimo wafashe uru ruganda nkatukarekana nyina abazima nkaguha uru ruganda bureza aravuga ati barakubeshye urwo ruganda uri kuburira abakiriya kucyari rw'urukunsi ndageraho rugurisha unzuye amafaranga yagenagwayo ukajya kuyabyinira ntuyakoresheje igihe ito bagukora urukunyumva uruganda kingi jemusi kugeza amasaha rwariru ku isoko ntirwigeze we akavuga ngo fata uruganda rutware rufite agaciro k'ayo mafaranga undi iti ndanze nta amafaranga yanjye king jemusi muri rib uyeyemaye ko agomba kwishyura amafaranga y'uyu mugabo yafashe akajya kuyabyinira undi yaramwizeye ko bagiye gukora ntakore muri ubu ukuntu ibintu biteye agahinda hanyuma king jemusi niba abonye cyangwa baramugira inama akumva ko ibi ngibi bidakwiye tasabona uko yishyura uyu mugabo yahise abihindura mu mve neza yahise amugira umu urukumva ahita afata rwa ruganda rugira igihombo uyu muntu ahita amugira umufatanyabikorwa twibuke ntabwo uyu mugabo yikoza gukorana na Kingi james yamwoherereje amafaranga umugabo aza kuza i kigali aje kureba niba imikoranire yaba imeze gute akazi kageze he asanga Kingi james amafaranga yagiye kuyasorwamo nk'iyi nta n'idolari na rimwe yigaze ashyira muri uru ruganda ibintu byumvikana uko so ibi bintu mwabantu umwe kingi jemusi uburiganya ashaka kuzana akavuga ko uyu mugabo yari pati nawe bakoranye bagahomba bakoranye ryari uyu mugabo kuva yakohereza amafaranga uru ruganda rwigeze rukora kingi jemusi barukorana bagahomba no nta faranga na rimwe ryigeze rishya kuri uru ruganda rivuye maboko y'uyu mugabo uretse miliyoni eshanu yashize amashaka kugira ngo uruganda ruzahure narwo ntibikunde umugabo akavamo so twumvikane ikintu kimwe reka kingi jemusi nonaha abantu bakura tugeraho uko uru ruganda ntabwo rufite ako gaciro ntabwo bashaka kujya buza barugura none arashaka kubijyana mu nkiko kugira ngo avuge ko uyu muntu ari mu patna bagurisha uruganda barugura miliyoni eshatu barugura imwe ngo bafatanye igihombo urukumva ibi ni byo kingi jemusi yagiye kubeshya uyu mugabo ntuza utuma twishima minisita aribyo yaje ahanga akavuga kuri uyu mugabo ari kwiyobya abantu ntabwo ari kwiyobya abantu ibingibi mvuze nyir'ubwite impamvu twagomba gukora sipuresi uyu munsi nawe nagomba kumuha platifomu akavuga imva n'imvanu y'ibi bintu ariko tuje gusanga bidakunda kuko tugiye kwinjira mu cyunamo ntabwo nshaka kugira ngo ibintu tubivuge bitebice kera no uyu mugabo icyunamo kizavamo tuza akabwira abanyarwanda ukuri kwe n'ibimenyetso arabifite uyu mugabo yarahohotewe uyu mugabo yaribwe yarariganijwe agomba kurenganurwa kuba yakoze twite agatakinga perezida wa repubulika ni uburenganzira bwe nk'umunyarwanda kurenganurwa nk'abandi aka ni akariganya ari ni ukumuriganya ikiba kurusha ibindi uwo yirukankye ngo amutabare yamukubise ikibanza ku munongo cyeceka ni minisitiri ni minisitiri ni minisitiri twishima afashe ikibanda akubita ku munwa atuye uyu nguyu n'ububuryo ntabayobye nyuma yo kuza kuguta akambira akakwereka ko yariganijwe n'umuntu ufashe ikibanda urakubita uracecekesha ati iri ni ibanda iri ntibayobye ibingibi ni akasamutwe ubutabera ku mudiyasipora uwafashe ideni muri suwede akohereza amafaranga kabutindi kayarya minisitiri ukaba waje kumuvugira ibi bintu birababaje so kingi jemusi we ubwe muri rib yiyandikiye urwandiko asinya ko amafaranga uyu mugabo yamuhaye akajyana muri gahunda zo agomba kuyamusubiza ariko gasaba orange matikoba kubikora uyu munsi yahinduye imvugo kingi jemusi aravuga ko bakoranye businesi gahomba bigomba kurangirira mu nkiko mw'abantu umwe umuntu ushaka ko ibintu birangira ku birangirira mu nkiko impamvu ashaka ko birangirira mu nkiko niyi ngiyi muyumve yamaze guhindura imvugo ibyo yanditse muri ribu yabeze kubihindura arashaka kugira ngo uyu mugabo bijye mu nkiko vujye ko bakoranye bizinesi kandi ntibigeze bakorana yamuhe amafaranga atwara muri gahunda ze umugabo aragoragoza biranga aya masaha kingi jemuzi arashaka kugira ngo amukire mu mutekano w'uko ari umu bizinesi patena hanyuma basangire igihombo cy'urwo ruganda kingi jemuzi yananiwe gukoresha ubu ngubu ubu buriganya n'ubu buryarya turabyamagannye umugirasiporo ahabwa ubutabera ahabwa amafaranga ye yahaye umuntu akajya kuyajyana muri gahunda ze ntayashyire mu byo bagomba kumvikana ndaje ntange ijambo kajya gato ya jabo sosi ryo mbere yuko isipesi tuzivamo tukajya muri gahunda yo kwibuka abacu bazize uko bavutse jenoside yakorewe abatutsi reka dufungire aha kuri sipesi ariko nyuma y'iyi minsi itoroshye tugiye kujyamo tugomba gukomezanya tugakomera tukibuka twiyubaka tuzagaruka kuri iki kintu nyira ubwite aze uyu mugabo namubwira ntabwo ni bu sipesi uyu munsi dusigaranye umunsi umwe ni uwejo tukajya mu bihe bitoroshye tukajya mu tu ugomba gufokasingamo kurwana n'aba bantu bafite ingengabitekerezo tubakandije ijisho tubabwira ko dukomeye abantu so reka ibintu tuzabiva inyuma cyangwa tuzagire iki kiganiro nyuma y'iyi minsi itoroshye tugiye kwinjiramo uyu mugabo musabye ko uyu munsi atagomba kuza muri sipesi akazaza tugasubukura kino kibazo nyuma y'iyi minsi tugomba kwinjiranamo twese dufatanya urunana kandi tugakomezanya ubwo gahunda iteye mu kungo kureba kingi jemusi yarariganyije kingi jemusi yariye ibye ariganya inshuti ye magara nimuze kureba amakarese kingi jemusi uyu mugabo mubabare murebe mubabare murebe amuhereza amafaranga uyu muntu ari gutwara mu nkiko uyu munsi ndashaka murebe dore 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 muri ekuri dashe aha ngaha kinga ibyo munsi ku munsi yaragize ati ''ha ese nzanyi bya yandi manganya inani ikiminiki'' wowe yakamikureho mu ndebere mu ndebere kinga James munsi hamwe abantu umwe kinga James munsi hano yaraje agira ati'' ariko imana irihangana murebe kinga James munsi yaraje agira ati'' murebe ''hapi aniveresire bi andi ke bureze ntare ayi laviyu'' hahaha ari radiyo umugabo yakunze undi ashyiraho imitima y'urukundo aha ni muza kureba iyi twiti iyi ni tweet yakozwe igihe boherezaga amafaranga agera i kigali yari tariki umunani ogasi bibiri na makumyabiri na zari isaha z'isa kumi n'imwe n'iminota mirongo ine n'ibiri pm za nimugoroba muri kunyumva yayohereje tariki zirindwi z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na rimwe undi amusubiza ngo umunsi ukeye undi ati tenkiyu so macye besiti furidi murabibona so twihuta rero kingi jemusi yariganyije uyu mudiaspora amafaranga arayafata ayashyira muri gahunda ze uruganda rukomeza kugiraho imisaka umugabo aragoragaza afata miliyoni eshanu ajya kuzishyiramo ngo arebe niba rwakora agezeyo biranga Kingi igihe munsi muri ribu yiyemare ko agiye kumusubiza amafaranga ye bantu umwe rameke reba watsapu yawe kuko dukeneye ubuvugizi uyu mugabo akeneye ubutabera rameke nk'umuntu wize murira usome usome iyo mesaje ngo kandi uyisomere mu mutima jabo mfate ijambo nta mutwe mwiriwe nta kwirirwa ntabwo bari kuducura amufundi na buhoro kandi minisitiri ikintu akoze arajyiye aryama kuri kingi jemusi aragiye amuryamaho afata umudiyasipora ikintu kimbabaje ni iyi mesaje minisita yanditse minisita ati rubyiruko bureze ntabarangazi uwambuwe ahindutse ikirangaza no kuyobya abanyarwanda ibi bintu biteye agahinda ushyigikiye ukingiye igisambi kibaba vikingwa ngo ntarangaze abantu ari gutaba ubutabera kuba uyu mugabo agiye agasaba nyakubahwa perezida wa repubulika ubutabera aya masaha bihindutse umuntu urangaza abandi ijambo fat ijambo iya ofete ibingibi nibyo nyine abadiyasiporo bahora bahora nabyo bigatuma abantu bagira amakenga cyangwa se bakifata ni ukuvuga ngo niba ibyo uvuzwe ari byo cyangwa n'ibyo minisitiri yaba avuga ari byo uyu mugabo yagiye kuri banki afata amafaranga yawe za kingi jemusi si ibyo yego kingi jemusi yari amusabye ati mfite bizinesi mbabariraho nk'amafaranga bizazunguka nkumva ukuntu byagenze kingi jemusi nk'umuntu w'inshuti ye yaramwegera aravuga ati mpuvanye imwe nakoze uruganda urumva ariko rura mpombanye mbwiye kugurisha kuko nabuze igishoro amafaranga uko nabitekereza agaseko byagenze nabuze amafaranga umuvandimwe ati nzewe nzi ko umukozi reka ngire gute reka ngire aho kugira ngo ugurishe ibyakuvunnye ndebe niba hari icyo twakora yego umugabo ajya kuri banki ajya gufata ideni yari amaze kumubwira amafaranga akenewe afata ideni aravuga ati noneho fata amafaranga yashyire muri urwo ruganda urimo kunyumva yego nimba nakanya nzamanuka aho kugira ngo ugurishe urwo ruganda nzamanuka ze tuganire turebe ko twakorana yego dufate eee ariko wifunga uruganda yego kunyumva yego umugabo afata amafaranga yoherereza nde kingi james kingi jemusi yakira amafaranga umugabo atese King james imikorere bigeze he nzakubwira nzakubwira umugabo abonye igihe gifashe kirekire umugabo arimanukira aravuga atanu nashyize amafaranga ya banke ndetse noneho nganire n'umuvandimwe urukunyumva yego bivere ibyo gushyigikira noneho tugira imikoranire menya niba amafaranga yanjye azagaruka agezeyo ajya gusura uruganda asanga ku ruganda haba umuzamu gusa mu mwunyumvire asanze ku ruganda hari umuzamu gusa ati sukingi jyemutse umuvandimwe bimeze bite ati mfura yabeza rero muvandimwe ndatakamba muzehe muzehe ntabwo nkumanuha ndakuguruka niyo cyo mike ibi ni ibiga umugabo ukingiye umusatsi muvandimwe amafaranga wanyoherereje yasanze mfite andi mataga asanga mfite ibindi bibazo amafaranga ndayike ntuzajya akoresha ibindi urukumva ndashaka mwumve ibintu abantu bari kuvuga ngo uyu mugabo ngo mbere y'uko minisita agenda akabifata akavuga ngo uyu mugabo ari kwiyo abantu kuba mwara avuganya umusitiri wese ubwana minisitari ntabwo bimugize wamufashije iki ntakintu wamufashije uyu mugabo ndashaka wumve jabo ikingijemo umugabo akubitwa n'inkubati none amafaranga ya banki warayafashe ntiwayashyira mu byo nawe weherereje wayariyikenuje wayakoresheje ibyawe ati nayakoresheje ibintu nari mfite ibibazo ariko amafaranga ni ngomba kuyashanga ntayagusubize ndafate uruganda ndugurishe ngo usubize amafaranga yawe ubu baravuga ati jemusi ntabwo ariko byakagombye kugenda kuko udagerageza akazi tugakora tukareba ntabishoboka buriya rero baranarangiza buriya nabyumvishe wabyumvise kingi jemusi yakoze icyo bita biraregerwa no mu nkiko niba ari uko byagenze koko yakoze icyo bita bido konfiyanse ni icyaha gihanirwa imbere y'amategeko ariko amakosa menshi ndayashyira kuri uwo mugabo nawe ntugire ngo ndakora ku mpande zombi tukaraka ndakutega amatwi ntabwo ushobora gufata ayo mafaranga na gutyo ngo uyohereze uzi ko ugiye gushora imari mya ngo mufatanye uruganda ngo uyohereze ntange ndi uyohereze ku muntu ku giti cye yagomba agomba ku ruganda cyangwa se akananuka akanasesinga sitiweshoni uko imeze akarako bizanavamo yagize yagize konfiyanse nyine ayohereza umuntu w'inshuti hanyuma uyu munyamwinshi utaramutenguha iyo rero abido komfiyanse ibaye ukajya mu rukiko mukaburana birangira kingi James nyine yazanye amategeko yo mu rwanda niba yemeye koko kumwishyura nta n'ikintu bashobora kumukoraho nyine baravuga ati yabere koza abido komfiyanse azamwishyura n'amafaranga yongera n'inyungu runaka umva rero ikintu wumva kingi james aho ngaho kingi james yabikoraga jemusi ni igisambo cy'amaboko muri ubu buryo kingi jemusi yaragiye aya muri ribu yemera ko arandi karasinya ko agiye kwishyura uyu mugabo ayo mafaranga agomba kwishyura umugabo ayo mafaranga yego kingi jemusi nyuma ariko anamusaba ko uru ruganda yarwegukana akarutwara ko rufite ako gaciro k'ayo mafaranga umugabo ati barakubeshye nawe urumva nyine kingi jemusi mu buryo bwo kwishyura intintu yakoze rero kingi jemusi ibyo ngibyo byanze King James niba yaragiriwe inama n'andi mabandi ubu ngubu ntabwo yemera kwishyura ayo mafaranga yahise amufata mu gihe umufatanyabikorwa nk'umuntu wari afatanyije bizinesi hanyuma ngo bizinesi gahomba ihombye ngo bagomba kugurisha cya ngo bikajya mu maza z'ubucuruzi mu rukiko rw'ubucuruzi ngo bakagurisha uruganda bakagabanya igihombo niba rero niba rero mu bintu by'inyandiko niba ajya mu rukiko bagasabura ibyenzi ko za watsapu n'ibiki barumvikanye ko bagiye gufatanya ko ku ruganda bikaba byanditseho ahantu uriya mugabo wo mu yemera ko bagiye gufatanya uruganda byanditse ahantu nubwo baba batangiye muri za rwanda ntabwo uciye mu ijambo inyandiko zihari naho kingi jemusi ko uri kuntega amatwi yemera ko agomba kwishyura ayo mafaranga agatanga n'uburyo azayishyura ibyo ntabwo abikoze kuri nyandiko za watsapu gusa yego nyine jyana abisinya muri rib kingi jemusi yasumuswa ntibavuga ko bafatanyije ubufatanye ni ikintu nyine cy'ikintu gishya shaka kujya jasinikesi bagiye nko mu nkiko kugira ngo nore bazafatanyagihombo ariko niba ntarembera ko yazamwishyura amafaranga akaba imbere yarembera rib barafatanyagihombo igihombo batarigeze bakorana nyine icyo mvuga ibyo byose ni za erema ikintu byose niba niko kugenda akoresha hirya no hino bitewe n'ibyo bandikiranye n'uriya mugabo bitewe n'ibyo yemerewe kuri rib kandi akaba yemera ko yagomba kwishyura ubu rero ibyo byose azabigenda bikubita imbere y'umucamanza umucamanza niwe uzakora ubusesenguzi bwe afashe wenda amagambo bagiye bandikirana agafata ibyo yemerewe kuri ribu agafata n'ibyo yiyemerera ubwe n'ibyo bamushinja noneho akata ariko ikintu nyamukuru ni iki ngiki iyo ugurije umuntu amafaranga kuriya akaba yemera kuyakwishyura reka ngo iyo nta ngwate wafashe ujya kuyamuha ashobora no kujya kwishyura igihumbi ku kwezi ayo uburanga barabuga aba niko amategeko yo mu rwanda avuga ayo mategeko reka nze hanyuma ibyo ngibyo reka nze nkubwire jabo si byo yeah. ibi ngibi ni ubusambo ni nta muntu nyine ibyo ni nyine ni byo rwose ntaho bihabwa tugomba kumenya rero abantu bagomba ntabwo ibi nabonye hari umuntu ngo asasinesheni ngo tujye gukorera uyu nguyu ntabwo ariko bimeze mwabantu mwe ibi ngibi dore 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 ryabanye ikaze ngo riraseka urashimishwa gusa ntabwo ubingiba ari uko bigomba kugenda ntabwo ari uko bigomba kugenda ibi bintu ntabwo ari uko bigomba kugenda uyu mugabo uyu mu mudiyasipora iki ni ikibazo kitari icy'uyu mugabo gusa diyasipora barabazonga babakora ibi bintu niba tubwira gushora imari iyo dukomoka abantu ibi bintu mushake uburyo mudufasha dutangire kubona ubutabera bukwiye ko ntusuye wenyine sibyo icyo tuvuga ni ikingiki rero jabo ikiriho kimwe uyu mupapa tuzamuhorisitinga nikivamo aze aha ibintu byose ku mugaragaro yego ariko ikibazo ni ikingiki n'abantu babimenye iyo utanze amafaranga kuriya wagombye kugira ingwate byiwe ufata aho kugira ngo urabona wohereza amafaranga umuntu aza umwizeye nta mpamvu yo kwizeye niyo yaba ari umuvandimwe wawe mugomba kwandikirana akantu ukagira n'ingwate ko amafaranga ni menshi cyane cyane ko ari aya banki naho ibingibi rwose uyu mugabo arimo gukora nibyo na bido konfiyanse ihanirwa iri mu cyaha nyine kiri sivire ariko niba umuntu yemera kwishyura nta nubwo iyo bemera kwishyura nta nubwo nta kintu wamukora azemera kwishyura nk'uko yabyemeye kuri rib ariko azakwishyura te ni ikibazo abantu b'abadiyasipora cyangwa n'umuntu nta nubwo ari abadiyasipora gusa iyo ugiye guhumura amafaranga mugiye gufatanya bizinesi murandikirana ugafatanya bizinesi bikava mu ndimi ikintu cya mbere sibyo kuba yaramuhaye konfiyanse nk'umuntu bari basanzwe baziranye undi akamutengwa kandi hari ibizwi ko yamuhaye ayo mafaranga uyu muntu agomba gusubizwa amafaranga ye nyine azayasubizwa kandi ureba nawe nta kuyamusubiza ikibazo ni ikingiki iyo nabido konfiyanse uburetse gato kingi jemusi uburetse gato ubu turi kuvugana kingi jemusi impamvu ari gushaka kumutwara mu nkiko urimo kunyumva ariko mubibarira ngo mvuga manganya ngo kingi jemusi ngo ntabwo ngo yaga kwishyura ngo ariko ngo arashanga kwishyura ngo binyuze mu nkiko igisambu ntiwumva se nyine impamvu ari kubibuka gutya tubyumvikane abantu babyumve aha ngaha muri aha ngaha arashaka kumuriganya kuko asa ko ntibijya mu nama utwara muri izo nkiko akamurunda umutwaro w'uko ari umu patena kandi mwibuka ayo mafaranga ntabwo yigeze ijya muri iriya ruganda aragira ngo uruganda niyo rwagurishwa amakuru mfite ni uko kinga igihe munsi yamaze gushaka abandi bantu akabasha akabaha sheyazi muri urwo ruganda kunyumva. ni ukuvuga ngo uruganda rugiye kugira ngo abantu barenze bane baraza kuba bafitemo sheyazi bazagabane ariko bigihuha ari gushakira ibyangombwa noneho uyu mugabo ngo nibajya mu nkiko amakuru ari kugeraho ku buryo bashobora kujya mu nkiko noneho uruganda rukagurishwa bikagaragara ko habayeho guhomba k'uruganda hanyuma uyu mugabo amafaranga ashobora kubona menshi ni miliyoni imwe we kingi ijyamusi arazana abantu abahe amashanyarazi nyinshi uyu mugabo araza kwimyiza imoso kingi ijyamusisi ni igisambu gikomeye muri iyi keza yakoze uburiganya minisita ibi bintu mu by'ukuri ku mfata uyu mudiyasiporo ukamukubita ikibando ku munwa ukavuga ko ari kuyobya abantu nyuma yo kuyobwa n'igisambu kikangura amafaranga ye ibi bintu ntabwo bikwiye uyu mubyeyi yakoze twiti iri mu mucyo ndavuga umubyeyi animari aya ni umubyeyi wa taransiparensi yabisobanuye neza nyuma yo kumva ibi bintu yabisobanuye neza abanyarwanda abanyarwandakazi ati ni mugende muyisome murebe mugende musome iyi mesaje murebe ibi bintu byakorewe uyu mugabo ni uburiganya bwambaye ubusa turi kujyana so rero reka dusaba minisita twese turi abana bawe twese uradushinzwe niyo mpamvu turi kugusaba gufata impande zombi reka gufata sayidi kandi nk'umuyobozi byabibabaje buriya mu gace cyo ari gukora ngaho iyi twite ya minisita twite ya minisita we nuko yaje asa n'uri bari batagenze mukubwa ahanga aha none se uriya ntabwo si umunyarwanda hafite uburenganzira bwo gutabaza hanyuma se urubyiruko rwajemo rutava ngo niba no kutabwiye hizegiseresi ngo niba ko ari we batanginze impamvu yabigenje gutya yafashe uyu mugabo amushumiriza urubyiruko ni kintu yakoze ejo minisitiri agomba gukora kubera ko yaganiriye na bombi yagomba kumva sitasiyo ya buri muntu noneho akaba yagira mediyasiyo akabumvikanisha noneho agashyiramo agashyiramo akantu k'ubu ngubu mesaje ya minisitari minisitari yagize ati reka duse nkuriye iyi mesaje ya minisitari minisitari yagize ati rubyiruko bureze ntabarangaze turashize mbese ubundi bureze yatange inzu rubyiruko gusa ubu ni ukuvuga minisitari kubivugaho gutya yavuye ngo uwo mu muryi ngendu ure mesaje zakurikiyeho ngo uwo mu mwajame kandi bamwajamye minisitiri yabikoze abizi neza minisitiri nuzagusaba mesaje zose ukayirangiza yafashe uruhande imediator yafashe uruhande rwa kingi jemusi afata umudiyasipora ahita amuniga n'inkari amuteza nyine ntabwo ari byo kubera ko fasite ofu oru icyambere afata urubyiruko runiga n'inka afata urubyiruko aruteza uyu mudiyasipora bari kumucunga ukundi na buhoro minisitiri ibintu yakoze n'akasamutwe icyambere icyambere twita ya pasiteri burezi minisita minisita biragaragara ko harimo akantu atashatse kwerekana ntago burezi yatangiye avuga ngo urubyiruko ntago burezi yigeze yadirese iyi twita ku rubyiruko ahubwo yagomba gutangira kubwira ngo ati nyakubahwa perezida wa repubulika wenda izi bigakurikiraho ariko ntabwo iyi twita ya pasiteri yari yadirese ku rubyiruko yari yadirije kuri nyakubahwa perezida wa repubulika my friend minisita ni kubikubwira jabo minisita bikoze bayi papasi ngo yafashe burezi amutamika urubyiruko kandi rwamutamiyeho biragaragara ibingibi turi gusaba minisita ibintu wakoze minisita wavuga ngo ni ukuvuga ngo nkurikije ukuntu minisitiri abikoze ibingibi n'uwo ari ushinzwe buriya na minisitiri ushinzwe ubucuruzi yari kuza akavuga ati bacuruze burezi ntabaranga undi ushinzwe ingabo akavuga ingabo burezi ntabarangaze gutyo gutyo kandi twita ya burezi yari yanditse kuri perezida yasabye ubuta usa uburenganzira bwe none se kuba umuntu ashobora kujya mu mbabare murebye aravuga ati bureze ntabarangaze ni inshuti ikomeye ya kingi jemusi mu mbabare munyumvire ni inshuti urumva gutabikamo kano kantu k'inshuti iyi kibazo ni mugihe agaciro ni inshuti zarwanye muzereke zesurane bazarangiza ibibazo byonyine agatabikamo ni inshuti ikomeye ni inshuti ikomeye itari umwambuzi uracyamugira inshuti ikomeye gute kandi yaramuriganije ariko muzi gufata amafaranga mu bihugu by'ubukonje umuntu afata miliyoni mirongo itatu agafata aya mafaranga aya masaha undi akagenda akayagarama i kigali undi akaba ari kwishyura umuryango abana be ntabwo bikunda niba mutubwira gushora mu gihugu ni muturenganurire umuntu ibi si ibintu biri kuri burezi wenyine ntabwo biri kuri burezi wenyine burezi arenganurwe aha urumva ni ubutumirire bwa shyamba ni ukuvuga ngo ni kwitegereza ibi bintu jabo hari ibintu ushobora gushyiraho ahangaha ntafite ubundi ntabwo byose ariko ibi bintu ni urucabana yego bi ni urucabana ni byo yego bi wakoranye na kingi jemusimuvani twarakoranye rwose nta gitangazanyirizo ni umusanyirangendo wawe wowe ntago ari icy'umurikira cy'umusanyirangendo ntago yigeze anyambura ibintu byose byari ibintu biruronete sibyo ye cyose nshaka kwibariza uyu watanze amafaranga yatanze mu buhe buryo reka ngusobanurire ngo uguze neza reka nangiza yaramugurije yaramuhaye ngo bakorane bizinesi byagenze gute reka ngusubize muri aya magambo kingi jemusi yamagaye umugabo ati umuvandimwe nafunguye aka bizinesi ariko ndabona uruganda ahantu ndi kwerekera ni ukurigurisha narubatse uruganda ruruzura nkeneye imodoka yo gutwara kawunga nkeneye ibigori byo gusa nshya nkagira sitoke urumokunyva yego bi yego uko atirise nakabaye wenda angahe kugira ngo nderevarinke akazi gakomeze mfite toni mirongo itatu z'imwe iseye urumokunyva uburyo ntangira gufokisiyona ayo mafaranga ntayo mfite so ndabona icyo nakoze ari ukugurisha iki uru ruganda uru kunyuva ari kubwira ndi inshuti inshuti yapfa kuzatse mu mivande imwe niba bagera kuva unyubaka uruganda kuki tutashaka uburyo waboneka andi mafaranga ugakora uraza kubwira niba ari ku niba ari patanashipu niba bari bakoranye cyangwa niba yeramugurije ngomaraza kubyivanze muri gura komvesasiyo bagiranye noneho aya mafaranga nkayafata kuri banki ntiwicaze uruganda wafungu wubatse ugakora noneho nkazamanuka tukareba icyo gukora gashaka ubyumve inaniyego biye fatamafaranga wigurisha uruganda kora gura ibyo bikenewe noneho numara gufonkisiyona turareba icyo gukora muyandi magambo ni nko kumuguriza sibyo haramutse abo uziho cyangwa nyirango mu imbozi icyo gukora gushobora gufata nko kuguriza umugabo aramanuka amafaranga arayafata ayohereza kingi jemusi yari amwoherere cyangwa aramwiherere yarayamwoherereje yayoherereje inisemeri yayoherereje icyumweru cyose amakuru mfite buri mu gitondo yoherezaga amafaranga buri mu itararo yoherezaga amafaranga kuko yakoreshaga world limit yego amafaranga arindagiraho ashyiramo yose ararangira umugabo aravuga ati imana ishimwe ikintu cyemutse agiye gukora ubwo nzamanuka ndeba urwo ruganda ndeba niba twakorana cyangwa se umuvandimwe nimba na bidashoboka gukorana agira ati amusubiza amafaranga ye ntudusubize amafaranga ya banki nyesubize banki si nzira zo kubyumvikana ndakumva rwose ubwo yarategereje igihe kibaye kirekire umugabo abona bidakunda ikintu yakoze yafashe inzira yurira indege azi kigali ntigiki itakunze se yarabanje yaraje ntigeze azanaguye niko mbyino itakunze umugabo igihe cyageze ategereza igihe kigeze yurira indege azi i kigali mubande imwe ko washyize igihe kirekire imikorere imeze iteye unyumve kandi yarabuze ko waba uhereje amafaranga noneho akazaza zaje kureba imikorere yabajije mbere si ibirango uri kubyumva ko yaramanutse egera i kigali yego ati mikorere imiziti yego ufite umuntu urafashe amafaranga yaje kureba umuvandimwe imikorere imiziti urimo kunyumva kingi jemusi ati imuvandimwe rero ubu mugabo ikintu kiyihutiye yagiye gusura uruganda ahasanga bosiko umuzamu rego iyo ugiye gusura atabanje kubwira king james yarajyanye ifashe king james igihe umugezi yagiye kumwereka uruganda ahageze king james aterera umuvandimwe ndabanza gusaba imbabazi amafaranga wanyoherereje yasanze mfite ibibazo narayikenuje none se ibyo ngibyo byabaye mu we mwaka bibiri na makumyabiri na rimwe buri none se amafaranga undi yayabonye ryayo ndavuga ibyo byabaye bibiri na makumyabiri na rimwe mu hashyize henshi tujya hashyize nk'amezi atandatu niba ntibeshye kuko umugabo byose abisigaye mu mwaka bibiri na makumyabiri na kabiri ndaza kureba ahantu nabyanditse nibwo umugabo yamanutse urumva iyo yaje amafaranga muri makumyabiri na imwe yamanuka muri makumyabiri na kabiri jesu peke ndaza kureba yamanutse bibiri na makumyabiri na kabiri mu mpera za makumyabiri na rimwe cyangwa mu mpuzamahanga makumyabiri na kabiri mibi wikani cyeke kunyumva niyo mpamvu nk'undi kuyivuga nyir'ubwo itagomba kuyivugira ni ukuri pe ayivugiye kuko hashobora kuba ari uyu nguyu atari kuvuga neza noneho ntabyo pe ibi n'ubwo bifite n'inyandiko ibyinshi ndabonye n'inyandiko yabyo ki noneho uyu mutipe ageze i kigali kimwe ijya gusa navuga ati muvandimwe rero amafaranga nayo yakoresheje reka yasanze nke ndayakoresha ariko hari purani iburyo nagusubiza amafaranga yawe yakoresheje muke muri gahunda ze zindi zitandukanye n'uruganda nta nayo indorari yashyize ku ruganda umugabo akubitwa n'inkuba ati amafaranga ya banki washyize mu zindi gahunda zawe none hanyuma nka bigenza ne kinga jemusa buri cyo kumubwira umugabo akavuga ati none dukore kinga jemusa aravuga ati urumva uruganda narugurisha kuko rufite ako gaciro noneho ukagusubiza amafaranga yawe umugabo ati woya niba uzi ikibazo kiri ihehe kiri ihehe kuko inyemezo uramutse wagurishije uruganda akamusubiza amafaranga ni ibintu byari bigiye gutwara igihe gushyira uruganda ku isoko kugira ngo urugendo ruzagurishirizwa ni ibintu byari gutwara igihe kirekire inyindi kibazo nyine ni kimwe kubera ko ndabyemera ko uvuga ngo maku uyu muhungu ushobora kumushyigikira ukamuvugira ukabana anamufasha rwose nanjye ndabyemera ko buri wese afite ibibazo umuntu yaba kumufasha ahubwo ikibazo kirimo ni uko hari ibintu nk'iyo nkwete akora imboga ntabwo niba uri hamwe ijana ku ijana konge ntabwo nk'ubu nigeze mbugana nawe si ibyo ariko nk'iyo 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 nk'uko nawe urugero nk'uko nawe urwo ruganda yaruzi aruzi nda mbere runakora runahomba na nyuma y'uko bitangiye guhomba rurabizi uko abizi gakeya ndabizi arabizi azikora amafaranga yasanze reka gusuranga usura ndabizi ndakuzi turaziranye uvuga rimwe nkumva kabiri mayifurendi kuri ka ikintu kimwe kinga ujye gusa ko zeru aruganda ntabwo wakoze kabiri ararufunga turabyemeranya umugabo yohereza amafaranga yohereje amafaranga uruganda rudakora agarutse areba ko uruganda aje kureba niba uruganda rukora asanga uruganda ntirukora nicyo amafaranga yatangiye ntibyigeze bikorwa yaba iyo modoka ntiyaguzwe yaba ayo masitoki agomba kurwa ntibyakozwe kuruganda ntibyakozwe kuruganda ntibyakozwe kuruganda narengwa mubyo ntibyaro urukubaza uyu mugabo ageze i kigali abonye ibintu bigenzi ukabwira kingi jemusi za purani bi none se jemusi kugira ngo ugurishe uruganda waretse ko uruganda rufite buri kimwe tukagerageza ahubwo tukagura ibigori tukareba rero gukora byakunda niba ikibazo ari amafaranga yo kugura ibigori ubwo kingi jemusi nabwo ko afite hiyasi yari yaraguze urukunyumva hari hiyasi yari yaraguze aramubwira ati tukagura ibyo bigori unyumve umugabo aramubwira ati oke si mfite ikintu nakora cyakwigize amafaranga uretse gukora amafaranga akaboneka kandi urambwira kugira ngo ugishyure byasabe iki kubanza kuzagurisha uruganda ariko niba hari ubundi buryo kuki tudakora uruganda rukinjiza basike nka bapatana ugerageza ugomba kuba patana byaziye nkagerageza nabona uruganda rukora bishoboka ko rushobora gukora tukagira patanashipu amafaranga noneho tugakora imvesitimenti ayo mafaranga akajya mu ruganda ugezeze nyumvi ikintu ugiye muzitaramo ukwita wagerageza ukareba umugabo aguriza miliyoni eshanu mushiki we akura sitokazi anabakoze atangira gukora nyuma y'aho amaze kuba izatandukira miliyoni zindi agerageje biranga urumva ko yari kugerageza uburyo yabona urumva banki yari itangiye kumutega amaso nyine yari amaze inyuma y'aho amanze ko ubona ko kingi jemusi itamuhaye za taransifo miliyoni yaragiye yongera guza ayandi inyuma y'uko kingi jemusi yamuhaye egisikwise y'uko adafite amafaranga yo gukora sitoke yego kuko ariyo yagombaga kuyikoresha bamuhaye aya miliyoni eshanu yahaye kingi jemusi na none cyangwa se mugana uburatse gato kingi jemusi ubwitwazo yatwazaga ni uko amafaranga yakoresheje mu nyungu ze bwite akaba adafite uburyo yakora sitoke kugira ngo bafunksiyone urimo kunyumva yego umugabo aravuga ati se none dushatse udufaranga tuke tugatangira ariko tugafungishirizwa tukaraba amafaranga yo kwishyura basi banki'' tugakora noneho ubwo ahongaho urumva ko ari umugabo wari uraporopoje iki twiki pasenashipu bakorana yego ingigihe aravuga ati mfite ibindi ndimo wowe wagerageza'' yego urumva ko umugabo nibwo yafashe afasha abakozi aragerageza ku ruganda atangira gusika ibigori nta kintu na kimwe cyavuyemo twumvikanene neza aho ngaho amaze kongera mo icyo gihe miliyoni eshanu iziyongera kuri zandi mirongo itatu yari yatanze yego yashyize gute yashyizemo gute we yageze i kigali asanga kingi jemusi amafaranga yari yariye arangije ntabwo se none ni iki nakora kingi jemusi kugira ngo ntaza kwisanga mu nama ntafite amafaranga yo kwishyura banki aho ahongaho nibwo kingi jemusi unyumve neza uyu mugabo ajya gukora mu ruganda ubyumve neza mwa bantu u mugabo agiye gukora mu ruganda aziko zatanti miliyo zitagiyemo wajyanyemo mu miliyoni eshanu urakoze cyane nikraz kmatsko mfite izo miliyoni eshanu years yazo yazishyizemo ya gute yagiye ya ab ya nka she des urakoze ya, kwa cyane yabwiye akingi gemus aravuga ati ndi ikindangaje imbere uko banki batangurishiriza imitungo mfite cyangwa bakagira ni iki nakora kugira ngo amafaranga ibyo kumvamva uzamane ugurisha uruganda ubone kuba amafaranga ntabwo bikunda nakora iki kugira ngo mboneho ikamu yo kwishyura banki aka kanya ikintu yakoze kingi jemusi umugabo yaravuze se n'ururimi uruganda ruhari ukaba umbwira ko impamvu tutakora utakora kugira ngo mbone amafaranga ari uko udafite kapitari yo kugura ibigori kugira ngo dushyiraboneke kawunga

mwibuke yarafite hiyasi amuha hiyasi iyo hiyasi yagiye kuyitwara moteri igongamoteri moteri umugabo afata miliyoni akoresha hiyasi y'uruganda iyo hiyasi kingi jemusi yaramuhaye ngo wagerageze ibyananiye kingi jemusi ku ruganda umugabo agerageza yaboneye ko byakunda moteri arabikora umugabo agerageje ku ruganda abona ntibikunda umugabo yagiye akora operasiyo y'uruganda yaravuze ati niba aravuga ati reka tugerageze turebe aho ngaho niho uyu mugabo yazanye kagati kuko ngo habaye patenashipu ugerageze wumve noneho umu abwira ati ingegemusi ingegemusi ibi bintu kuti ntabwo bikunda uru ni rwo rugana ntabwo biga nk'ibi none se none se uwo mugabo uretse gato abwira ati ingegemusi reka kunsi tegeze dukore iki ingegemusi arambwira ati erega naragire reka tugurishe uruganda nk'amafaranga yawe utaha usubira iwanyu unyumvira unyumve nani ndakumva unyumvi umugabo aravuga ati si urwo ruganda uzategereza ngo ugurishe ura nyishyura ute kingi jya muse uru ruganda ntabwo wazayugurisha ngo ubone kunyishyura reka ngiye ngo uhereze arangirimenti basi urukunyumva mwereka umva amafaranga umbwirwa nyishura ngo icyo nkeneye ni uko nishyura banki kingi jya muse ati nzarengwa uhereze ibihumbi magana ane ku kwezi umugabo aramubwira ati magana ane ntibyakunda kuko kuri banki ati lisite ayo nakwishyura yajya kugeraho muri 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 swedeni nkishyura banki umpaye magana atandatu mpa magana atandatu buri kwezi amahoro ahinde urukumyumva kingi jemuzi ngo urabona ngo niki niki aragenda ubwo ayo mafaranga ntigeze ayohereza muri make yanze ko yagurisha uruganda ngo bamusubize amafaranga ye yanga ayo magana ane kugira ngo atangire yishyure yanze magana ane kingi jemusa mwemerera magana atandatu murenganzira yamuha umugabo agize ate ubwo yasuye muri suwete icyo gihe urukunyu mva ategereje magana atandatu kingi jemusa agomba kumuha yo kwishyura ideni arategereza amaso ahira mu kirere none ubwo hagati aho ngaho kingi jemusa agomba kumwishyura angahe sa sa kibazo cyane cyanyu yagombaga kumwishyura miliyoni mirongo itatu n'esheshatu gute simironidatu n'esheshatu amyiri mirongo itatu yagomba kwishyura mirongo itatu n'eshanu gute mirongo itatu n'eshanu mirongo itatu ya mbere urimo kunyumva yamwoherereje ahangaha gusobanura hari mirongo itatu ya mbere n'iz'eshanu yashyize muri ntuzo noneho izi nizo zibona byose bigapfa uyu mugabo uri ukumva umugabo ubwo wabyumvise nawe ahangaha turaza kumenya neza nta byumvise byose reka ariko se ubundi uwaza kugira urukumva ibingibi ntekereza ko nyine uba uhita ukitangira bizadufasha wowe we yagamenya wajyayo neza ntumaze kuvuga na na kinga jyamusi sinabyobewe ubwo uragira ngo ni angahanga ngo wajye kwibarishwa tumaze kuvugana na kingi jemusi n'umuryamyeho yewe uyu uyunguyu yego bi dorengane nawe njyabo amakuru nayo afite none kingi jemusi mwo simura mu mwaka mbere n'abazi none tumaze kuvugana nawe n'abazi n'amazi kugenda hano ibyo byo kuzakundaga imitego n'abazi mwaka vukamwenyine ubwitaza kubyivugira uretse gato arefasha uyu mwite niko ubabwirane ikingiki yego ubyumve yego bi ubyumve neza kingi jemusi ikintu yakoze yari manganyije uyu mugabo unyumve neza afata ya tagisi yayihiyazi arayigurisha amuhereza miliyoni amuhuma miliyoni enye urumokunyu mva urumukunyaga amatwi ndi rwose amuhuma miliyoni enye umugabo aragenda amuhaye aranje imitwe agomba kuba magana atandatu urumokunyu mva ndi rwose umugabo atanga miliyoni enye atanya miliyoni enye kinga ijyemo se aragenda aragaramama apumba arayamanika umugabo aravuga ati wa mugabo ibyo twumvikane ko ntabyo ukora urimo kubinyumva kinga ijyemo se ashira hagati muri iyi nyomvaga miliyoni enye bihagije nkumva ikintu kibabaje umugabo yaragarutse aravuga ati wa mugabo ibintu nkorera ntabwo ari iby'ubuvandimwe uri igitangazwa mutwe ajya muri rib kingi jemusa tukantwara muri rib shah wumve urumva yaramubeshye ko azohereza amafaranga yo kwishyura banke umugabo we kada ayo yamuhamagara akamuzunguriza umutwe nubwo ibingibi buriya ntagenda ndikunusuranusura ibi biganiro cyangwa utekereza ko ndikiwe rero ntabwo ndi bubaha amakuru nk'uko bikwiye kuko ntabwo ndahangaha nka nyiri ikibazo murabizi ngiye ko najya mvugira umuntu nyir'ubwite ntegamatwi ijabo nyir'ubwite inyuma y'icyunamazabibimuzi nta kibazo niyo mpamvu njyana bikoze ubwede urimo kuduha akawonjo ndi kuba kubaha akawonjoro nihanini byinshi ndi kugoreka ku buryo ntashaka wibwiye gupina ndi ndikubigoreka mbishaka kugira ngo nyir'ubwisungane urabyumvise ko ibintu ugatumva se wabwiye yagoreka agatari byo ndakuzi ndakuzi nsinkuzi ntituziranye wari umaze kabiri wari kuri iyi mihanda wa munyamatiku we ntur'umuntu wakinga ibyo bimuze nsinkuzi ndabazishamaranya nta nk'igihe kirekire ndabazimwebwe hari ahangaha uje kuvugira umusangirangendo eeeeh umusangirangendo ni igisambu so jabeauyu mugabo abagaze muri ribu uri kunkuyumva kingi jemusi yiyandikira ko agomba kwishyura miliyoni zisigaye uyu mugabo uri kunkumva umugabo aragenda kingi jemusi ati ukajya kuri rib uzayabona kuya kingi jemusi nibwo yahinduye uri kunyumva hita birahindutse tugomba kujya mu nkiko tugasangira igihombo cy'uruganda burya nta n'ubwo wampaye amafaranga w'abwo wari umu patena bizinesi patena akoresheje kwapu undi yagiye mu ruganda akarwoheretinga icyo gihe gitoya kandi twari kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura banki urwo ruganda ntirubaho impamvu kigemusi yarukoresheje iminsi kubumvikije iminsi mpamvu yashaka kurugurisha iminsi mikeya kirufungura yakoze yaje gusanga bitavamo ariyo mpamvu n'amafaranga umugabo yamwoherereje yatinye kuyashyira mu ruganda kuko yari aje gusanga ari ubuferi ntabwo idakunda urimo kunyubaho yego so ahangaha rero mwabantu mwe ibintu biba kurusha ibindi byanambabaje kurusha ibindi ibi bintu byose kugenda gutyo kingi jemusaga asanga adashobora kwishyuriza miliyoni atayafite wenda cyangwa ashatse kubiriganya yarangiza uyu mugabo akaba ari kumutsindagira kuba umufatanyabikorwa bagomba gusangira igihombo urimo kunyumva akibagirwa ko afite inyandiko yo muri rib igaragaza kingi jemusaga ko agomba kwishyura amafaranga y'uyu mugabo yananabyandika uyu mugabo avuga ati ndemera kwishyura amafaranga yawe wanyoherereje uriya kunyumva ibindi rero banyarwanda Abanyarwandakazi banyarwandakazi nimureke nyir'ubwite nyuma y'icyunamo azaza ahangaha abe vimuzi inkuru barirani natuba gode ifada ntabwo ariko gode itaga amatwi wibuke ko uri kuvangamuramakingi jemusi ntabwo ndimuramuhe ndarushyira hanze ariganjyena kuriya makuru yose uramwihakanyije abo ariko baragasa icyo akora ukuri uramwihakanye aha ngaha rero uraza aha ngaha ndabizi ariko ndabizi kutarya iminwa niyo mwamuvukana ntabujije inyuma y'ukuri ukuri nyine nakuvuze ariko nawe mvuge kandi abuze impande zombi aha ngaha ukuri wakoze ku ijambo wari watse ndagukunda ndakubaha ibindi wari ugiye kuvuga reka birekere kuko uzabivuga mu gihe cya nyir'ubwite nyir'ubwitahari inkuru mbareranira tuba impamvu itumye ivuga kuri ibi bintu ni uburyo minisitiri w'urubyiruko yafashe umudiyasiporo akamutaba mu nama weya minisitiri w'urubyiruko ibyo yakoze byo ntabwo ari byo biriya ntabwo ari byo kubera ko kuza avuga ngo urubyiruko kandi umuntu yanditse tuwita ayadeza kuri perezida wa repubulika ni ukuvuga ngo abaminisitiri bose n'ushinzwe ingabo yaza akavugira ingabo ntabwo birabyara ntabwo ari iki kintu ntabwo ari minisitiri w'urubyiruko yafashe urubyiruko ayobora arugabiza umugabo bari kumufu ashobora kuba ibyanditse ari byo ariko kutangiza ngo urubyiruko yatangage ati rubyiruko ngo mu myitonderwongwaho nakasamutwe mu mwamagane kandi babikoze noneho minisitiri ikintu wakoze wafashe umuntu n'uyu musore ni urubyiruko nawe nubwo ye yashatse umugore nubwo ari umupasitiri ariko aracyari muto hanyuma harimo urubyiruko ariko wafashe urafata urafata urakunja kunjwa umuteza urubyiruko turamwanjama ariko ariko iyo noneho sinya ishaka inama inama nkubwiza ukuri wa mugabo we diyasipora diyasipora aka akarengane umugenzi wacu akorewe ntabwo umuntu yajya gufata amafaranga ye muri buriya bukonje ngo ayohereze narangiza bamujunde bamugire nk'iki biti nka ubwenge diyasipora diyasipora niyo twakira ubutabera umugenzi wacu kuko ejo nawe ni wowe amamenya ubwenge ntakuntu wasanga n'amafaranga mutandukanye mwinisita yafashe uruhande rw'umuroko ntabwo ibintu bikwiye birababaje nta minisita we ugiye kutangiza urubyiruko byari yayahageze mwese ni murebe mumbi kuntu minisita yanditse mw'abantu umwe nawe mumbwe n'ibintu bikwiye uyu mugabo yanditse agira ati ariko senta abisoma reka ze mberebe ariko hano baramushubije icyo nkundira abantu bangana n'imfura z'i rwanda mariya makira amushubishije atarya indimi munyumvire ese biri hehe bahungu biri he ukambi ushake sibwo nyibuze sibwo nyibuze jabo abo mumbwire minise ya gisati rubyiruko bureze ntabariga ntabarindagi ntabarangaze ni inshuti ikomeye ya king james aha ngaha yarabyishe yarabuze ngo njye ntibibareba mubirecye ntimunabyumve uyu mugabo nibande ni inshuti ya king james afite uko bahuye ntabwo bibareba uwo muntu nibande ibintu ntabwo bikwiye kuba ari inshuti ye yaramuriganyije ati breze ntabarangaze ni inshuti ikomeye ya king james yamuhaye ibihumbi mirongo itatu bwa minisita ntabwo muri sweden bakoresha amadorari y'amanyamerika muri sweden nta ni amafaranga yatanzwe ajya mu manyarwanda aya mafaranga si amanyamerika fasito voru ikindi si mirongo itatu nta konti abagiranye ko bataragiranye konti ntabwo byakuye umunyarwanda uburenganzira bakoranye bizinesi barahomba iki ni ikinyuma ntabwo bakoranye bizinesi yamuhaye amafaranga undi ayakoresha ibyo batumvikanye gukora ni uburiganya navuganye na bureze nicaranye na kingi jemusi wabafashije iki ntacyo kingi jemusi yemera kwishyura ariko bikanyura mu butabera ahangaha ni ubusambu kuko inzira y'ubushuti yanze ngiye yanze ajye mu butabera bwa na minisita ko wabicajije bakicarana mu by'ukuri umaze kumugira inshuti ye magara hasi ushoje uvuga ko inzira y'ubushuti bwanyi bw'ibyanze aracyari inshuti y'amagara ati aha ngaha wafashe sayidi bwa na minisita ntabwo bikwiye ntabwo agomba gufata sayidi nk'iyi ngiyi ibi birababaje wafashe sayidi pe uyu mugihe asipora afashe amafaranga banki arirwa yishyura banki undi agiye kuyakejezamo muri amerika muri kirange muzi ko uyu mugabo yurinda akakigira muri amerika murabizi iminsi yamazeyo amafaranga zigenda aracyezereza undi ari kwishyura banki ibintu ntagatanga igitangazo hanyuma ntabwo muri rib king jemusiyeme ko agomba gusubiza amafaranga uyu mugabo nta nyandiko Kingi ntanyandiko king jemusiyeme ko agomba kumwishyura ibyo byose birahari minisita uyu muntu umujyanye mu nkiko inama wagiriye kingi jemusin n'iyo amuherekeranye ni iyo gutwara umujyi wa mu nkiko kugira ngo bamurundeho patanashipu kugira ngo basangire igihe cy’uruganda rutigeze rukora